comment nyinshi nabonye mwandika ati wagiteka mutwe we koko wahaye umwana abanda mahoro nagarutse kwa Dr. M mana ishobora byose ariko koko nagarutse sha nagiye mushyiramo nagahenge koko uyu munsi nakwiteguye ariko Yesu Kristo umwami wacu mana we mujye mushyiramo nagahenge nuko mujye mungirira muwe basi bigenze bite uvuga ati karagasore atari ko mana yange we ati nta mungavava adaseri igikoma ni niko yivugiye ariko sheri wanje bivugira hariya ku rugendo TV niko yivugiye ya ikigano se ko gihari niko yivugiye avuze ati ngewe ibyo uvuze urumva gusa ariko birabyarangiye twabishyize muri entre parenthèses byararangiye twarasabanye imbabazi byararangiye biriya naba ari baduteranyije ikibazo si sheri wanje ikibazo ni uwaduteranyije undaramusubiza ati hanyuma se muri izo mbwa amaze gusisera zingashye ati imwe izindi zibwagura yagiye mu mbogo gusa muri imwe yasereye niyi iza ku rutonde irimo niyo ya mbere uyu muntu wakwisimbwa urumva nabyo nibyo gushimira imana yo mwijuru kuko ntibanyishe ntako banyishe baje bambaye ama maske ndababwira ati mujyane ibyo mushaka byose ku mushefu wawe yese ababwira uwari woje abayoboye bari nkabangahe bari abantu umunani banera mu nzu nabaga mu gipangu cyanjye nyine baranera nari mfitemo studio n'ibiki byose ibintu bigeze nko kuri miliyoni zirenga 16 gihe nakuza ababyeyi bamfata neza bankunda rero nanjye ngomba kubahesha icyubahiro atariko iki gihungu gyora kiratana kiba barabakire ati cyafashije ubundi muri gusaba ko sheri wanjye ngavuga neza cyangwa se ngagira gute mwebwe ahubwo ni mwe mufite ikibazo muza gutukana no kurenza wenda nibyo akoraho wabayinjije byibura amafaranga avuga ati ninjije n'amafaranga abandi bo nta kintu wabinjije uvuze ikintu uma ikindi kibazo tayemo ukiye kujya munwa muri libo ati vava zakujyana muri libo ajye kukurega uri igisambo uri igiki iyo ubona benshi wa mugari bagusabira kujya muri libo ati vava ubunda zakujyana muri libo amwibindirimbo biki byose ekwariza ati uyu musore ntago yigiza akunda vava ati nibibaho yikomeza no kubatesha umwanya ari kubafera aha muntu kuki mukunda kumuzana mu biganiro muramushaka iki uri amunyarwanda w'abandi muramushaka iki yirirwa yibabwira buri munsi ariko ntibashaka kumva barashaka kumuprovoka bagashaka kumuprovoka bagashaka kumutera umujinya kuko bazi ko yoroshye wenda kuba wa mu y'ibintu by'urukoza soni wa manje ukarwara n'urwuriho ngiye urancaka iki none se buretse gato Dr. M vuze ko ati Dr. M nagakunda umuntu bita vava atahubwo we yashakaga ikinyungunyuriro kingunyuri sinzi ukabivuga ikinyenga mani shobora ibintu 700 we ngo kandi ngarabizi neza ko mwaryamanye nanjye mfite icyo kubisobanuraho naho ibintu byavuzwe ku ruhande ndumva ariza we nta kibazo nanike twaye we twanamukura mu nzira icyo cyo cyarangiye tujye kuri karabo kwa Imana ariza abantu baramutinya oya riza sha kabisa ningwe icyo ngo kundi ningwe ataye mvugisha ukuri ati riza we ningwe nta cyo ko abantu batinya ingwe y'ingore kuruta ko batinya ingwe y'ingabo yego ndagubizi ningwe none ingore yo ni cyane banaheri kubera ari bo nsina ngufi ni buri kugira oya nagari nsina ngufi bara na masatura noneho no kutamenya kubika ibanga rye rikajya hanze cyangwa se kutamenya bo muvugana nabahe kuko babikoze atabizi yarari kumwe n'izo ndaya babikora atabizi bara muri recording ndaya oya niko bimeze ariko niko bimeze muri audio utagira umuntu mfata nabi wibigira gutyo ko nawe warayumvishe nyine entre parenthèses entre parenthèses yego none se Dr. M rero ubu shize ngo wakoze ngo ikintu cyababaje abantu cyane mu kiganiro wasomye comment ngo waravuze ngo ni comedy tuba turimo ngo kandi ni wacu barabizi abantu bahita banyantanya umva ukuntu wabimbajije buretse gato buri dakika tudukomere sike dukomeninga se ndagira ngo nsoze ikibazo abantu bahita batangira kunyandikira ati gasaro uriya musore ninshakura n'umugome n'umurozi ari nabakwise ngo urumurozi bati ni gute ko atinyuka kuvuga kuri kamera ati ni comedy turimo ni wacu barabiza ati hari kintu atabwe vava ati byibuze yaba yicecekeye uraza gusanga we mu mutima we wenda shonje uvuga ati iki kintu kiba cyaje kwiyemera anga tukamite nandika gutya akabita yandika ibyo abonye biraho nga ruvuga ngo rawo sinjya mbaveba kuko ntagomba nzi bavuye aravuye mu bintu byinshi bitandukanye ese wa mugana ubundi kitagukura muri net Dr. Nibyo ngiye gukora
ndagira ngo amanze barebe ntago gukura muri neta ari ikibazo bafana eh cyajisho nago ryavuyemo ba nanubwo ndebimirari nanubwo ndebimirari batagira ngo wenda rinete nizo kuhishimirari ntago mishimirari niko bimeze bafana herutse numva ikiganiro cye avuga ko nawe birasa naho amaze kwizera kutakimukunda ari agatwiko ikiganiro nimba arakibonye nawe yamaze gutakaza icyizere Dr. Imwe Gasaro TV Kunzi bacu turabasuhuje aho muherereye mu mpande zose zisi tubabwira ko tubakunda cyane mwebwe mureba ibiganiro byacu umunsi kundi abari akagaruka nyuma ya comment nyinshi nabonye mwandika ati wagiteka mutwe we koko wahaye umwana wabanda amahoro nagarutse kwa Dr. M Mani shobora byose ariko koko nagarutse nagiye mushyiramo na gahenge koko uyu munsi nakwiteguye ariko Yesu Kristo umwami wacu mana we mujye mushyiramo na gahenge nuko mujye mungirira imwe bazigeze bite muvuga ati karagasore reka tukagirira imwe bazi amakomateri azamo hariye ndareba cyakora mana uri mu bantu abamvugira ni 30% uri mu bantu naho batamvugira batutswe pe sha muri mu bantu batutswe nuko wenda ndumugabo utari igifura ko nge sindi igifura ntago wansereza ngo ndakare ntago wavuga nayo ngo mbabare ntago wanuka ngo bindakaze kuko nge nabaye mu bantu umuntu wabaye mu bantu nabaye muri interna yewe umva nyine nabaye mu bantu umuntu wabaye mu bantu rero ntago abigifura ushobora kumusereza akakwihorera ntacyo bitwaye ya kandi iyo uvuga ikintu umuntu kitafashe ku mutima atakoze ntacyo biba bitwaye pe bazavuga ngo byinshi birutaho ahubwo ufite ishusho pe sha wallahi billahi ni mwemwa mwaye maye pe no kuri iyi cano umva mufite umuntu w'editing wavuye muri America kabisa uzi ko ufite comment yawe ni inuze ni ya mbere link yawe wan ashandira umwana mwiza 5 days ago ufite comment 263 likes 200 mani ishobora byose umwe yaravuze ngo uyu muhungu ararimanganya vava nushaka kukureya amaso ya okay reka musubize bose turabagarukaho tugende tubasubiza ntacyo bitwaye nuvuga ngo icyo namusubiza gusa kenshi na kenshi mu bo turi busubize bose ndi bavuga ibintu bimwe nshobora kuza kubasubiza na none mu ijambo rimwe icyo kibazo nuvuga ngo uwo muntu uvuga ngo Dr. M ararimanganya ntaga nzi icyo ni kimwe ntago turahura icyo ni cyakabiri areba ibyageze ibyo tweditinze tugashyira ku mbuga abasha kuba yabona akaba yararebye ibyo Sheri wanjye yavuze hariya ku rugendo we akumva ko ibyo yavuze ari ukuri 100% nibyo mpora mvuga ati abatera makofi cyangwa se kamvuge mace twenda tuvuge kuri mace y'ejo mana yanjye nubwo nababaye ubufaransa na Espagne ngiye nafanaga France ndumufana wa France kuva muri 2006 kuva Zidane atera umutwe Materazzi agatera penalty ebyiri zikubita poto zikagwa ahantu hamwe mu murongo yubatse amateka mbese Zinedine Zidane ibyo si byo nshaka kuvuga ndashaka kuvuga ntanga urugero yego ngiye kubera ko mfana France ariko nuko wenda ku ruhande rwanjye ngiye nkunda kuvugisha kuri wenda n'ibyo nicyo kibazo ndi bugire kubera ko mfana France yaratsinzwe ariko yatsinzwe n'ubundi yarushijwe ababonye match baze gutanga commentaire yari yarushijwe pe barabana ba Espagne umva uriya mu Petit ni bari ngo ya Mari ni bari yande umva bafite abana b'imyaka 16 bazi umupira kabisa nukuri badutsinze ariko barushije icyo nashaka kuvuga ntago kijyanye nibyo ngibyo icyo nashaka kuvuga kenshi na kenshi ufana ikipe igatsindwa usanga harabaje bavuga ati ngoya ngo nukubera ko ngo wenda ngo Mbappe ngo yakuyemo ya maske ngo byagenze gutya ngo nukubera ko ngo batabanjemo Jorginho ngo nukubera ko ngo Kante ngo yavuyemo ngo nukube mbese akitwaza ibindi bintu ariko yatsinzwe ndivuga ngo abafana rero benshi bakunda gutwarwa n'amarangamutima by'ibyo bakubasebere basanzwe bakunda bigatuma bya bindi niyo byaba ari ukuri bitumvikana bitewe n'amarangamutima yego nicyo nshaka kuvuga nduvuga ngo rero impamvu benshi bagiye banuka bamvuga nabi bagira gute nuko yarakosheri wanjye yaramaze iminsi kuri iyi mihanda hafi umwaka n'igice ari kuri iyi mihanda njyewe nibwo bakimbona amaze amezi 3 kuri iyi mihanda urumva rero ntago mfite abafana bangana nabi niyo mpamvu abamvugiye niba abandi bashyira mu gaciro bagera kuri 30% yabavugiye Sheri wanjye hari undi wanditse comment Dr. M atari ko mana yanjye we
ati nta mungavava adaseri igikoma niye niko yivugiye ariko sheri wanje bivugira hari ya ku rugendo TV eh niko yivugiye ya ikigano se ko gihari niko yivugiye avuze ati ngewe ibyo uvuze urumva gusa ariko bira byarangiye twabise muri entre parenthèses byararangiye twarasabanye imbabazi byararangiye biriya naba ari baduteranyije ikibazo si sheri wanje ikibazo nu waduteranyije undaramusubiza ati hanyuma se muri izo mbwa amaze gusisera zingashye ati imwe izindi zibwagura yagiye mu mbogo gusa muri imwe yasereye niyi iza ku rutonde irimo niyo ya mbere uyu muntu wakwisimbwa gusa tuzi ko nta muntu oya reka nsubiza ko kantu neza kandi nonona urabyivugiye ngo ni sheri wanjye wabivuze byumvikane kubwo yagende nyine kuri amaranga mutima mumaze mwumve cyo kintu ari mvuze araruguru sinzi na mwacyumvise neza rwa rugero natanze uretse gato icyo gihe nyine wumva icyo kintu nk'umuntu mwakunda nibyo kubabaje oya wab sure nukuri ntago njya mbeshye pe nukuri ikintu nyine uba ari ukuntu shoke ko kama gatoya ariko gusa ukagera ugiye ntago njya nkunda kubabazwa n'ibintu byose nge umuntu uzabasha kumbabaza n'umuntu se wabakoze kireka yanyishe kireka mikuru tubwire kireka yanyishe ndwenda nababarira iyo mwijuru naba nagiye urumba ariko nta kintu giye muri isi gipfa kumbabaza impamvu ntacyo na kimwe gipfa kumbabaza ni iyihe mpamvu nuko naciye muri byinshi nibyo byari kumbabaza nabiciyemo birarangiye nabiciyemo njye ntabwo nkunda kuvuga ibyanjye ariko ufata imyaka ukava ku myaka ingahe ugakura utaraciye mu bintu byinshi ntabwo bishoboka hari ibyo ucamo ariko gusa bishobora kuba bidashoboka mbese igihe nari ndi mu Bugande hari ababyeyi nabanaga nabo icyo gihe nari njyenyine hari ibyo naciyemo bibabaje oh sorry Uganda sorry ariko hano mu Rwanda nabaye mu mahoro na mahoro icyo nanakivuga kimwe muri ibyo ndi kuvuga natewe n'abajura bansigira ubuzima bajyana ibyo nari mfite byose urumva nabyo nibyo gushimira Imana yo mwijuru kuko ntibanyishe ntako banyishe baje bambaye ama maske ndababwira ati mujyane ibyo mushaka byose ko ngenze ikigande ese mbabwira mu kigande baravuga ati uyu ni umutoro tu dushobora kumugira nabi bikanadukoraho cyangwa se bikadukurikirana n'ubundi ntabwo ariko tureba twambaye amamaske ni ko umushefu wabo yahise ababwira uwo ari wo uje abayoboye bari nka bangahe bari abantu umunani bantera mu nzu nabaga mu gipangu cyanjye nyine barantera nari mfitemo studio n'ibiki byose ibintu bigeze nko kuri miliyoni zirenga 16 z'amashiringi urumva ya baraza baratwa byose bareba n'amaso yanjye ndabwira ati mujyane munsigira ubuzima ibintu ni ibishakwa naje gushaka ibindi rero ndabifite ibintu ubwa kangwa bivuze ufite home studio mu rugo cyane nk'ubwa kabiri gero bwa mbere mbyumvise ufite home studio mu rugo nta kibazo ndazakora hano kwa Bakti ko nabo nkunda abantu baza mu rugo ntabwo mbikunda urumva babahanzi n'ibiki araba batameze neza banywa ibyo bitabi banywa n'ibiki n'ibintu byinshi ntabwo rero mba mashaka kubazana mu rugo uko nge nitereye mu rugo ndahubaha buri umuntu tubaho urugabamo bafite ikibazo kandi ufite n'uburyo wakuzemo nge nakuza ababyeyi bamfata neza bankunda rero nange ngomba kubahesha icyubahiro niko kantu njya numva niyo mpamvu nari nkakubajije njya numva abantu bavuga na vavarimo ariko no mubabivuze nawe ati iki ni icyana cyo mubakire ubushize arakantu bavuze ngo itaje simwe se byise eshatu abantu barangije nabo kumpo ntari waguteye amabuye atari iki gihungu gyora kiratana ko bari abakire ati cyafashije bangi ubundi buretse nkubwire rero ukuntu bimeze abanyarwanda muri rusange hari abo ntavuze kuko hari bamwe bamwe muri ubwo buryo ntago ari bose nyine kuko umukobwa bamwe abo umwe agatukisha bose benshi bakunda abantu baza babaririra nabyo Jihad yavuze nabo ngo baze ngariko ngo njyewe ngo ndamwiraye ngo meze gutya na wa muntu uza yihagazeho avuga ati sinje kubasaba gusa nkeneye ko munkunda nanjye ndabakunda gusa ntago nje kubasaba yo kugufasha mu kandi nta muntu udakeneye ijana murindi bona yimaye ntago nayanga kuba rero ibyo bihari birahari ariko si ibyanjye nibyo mu rugo nkeneye ibyanjye nanjye ahubwo wakamfashije kugira ngo ibyo bindi nanjye mbigereho ntabikuye ngo mu rugo ababyeyi bazagufasha nyine bagomba kumfasha n'itegeko bagomba kuzamfasha nihame
Indangiza amasomo yanjye. Nawe kandi ukifasha ugashyiraho akawe. Ariko nyine byo ndi kuvuga ngize amahirwe nk'undi muntu wo ku ruhanda kamfasha byabashimisha kuruta uko ari bo bakanyifashije. Kuko ahita avuga ati cya gihungu cyacu cyarakuzesha. Kizi no gushakisha. Yego. Uyu muntu kwisimbwa niki wamusubiza? Nyine cyo namusubiza ntago namubwira ngo nawe gutyo. Ngiye ahubwo mpita mvuga ati urakoze ibyo uvuze Imana ibiguhere umugisha. Nkuko Yesu yabasubije. Abamwishe ntiyabasabiye imbabazi se. Ubuse ngewe abantutse batuke cyangwa ngo mbasabire imbabazi ku Mana. Oya. Ntago bazi ibyo bari gukora. Igihe bazambona imbere byarahindutse meze neza. Atari ngombwa ngo nze kurwanira kurwana n'abantu hano kuri cano uko mba nkeneye amafaranga makeya mba nkeneye ibintu byinshi Imana ntagomba kujya gusaba ababyeyi kuko ndakuze mfite imyaka y'ubukure ntago rero icyo nkeneye kugira ngo ahubwo bamfashe abanyarwanda bazi bagiye kuri cano yange Dr. M Official TV urumva abashaka kubakora indirimbo bazi bakora indirimbo dore studira hari urumva abashaka komakura n'amacano cyangwa se nibindi birunaka bitandukanye bazi mbakorere mu gihe ntarajya mu mwuga w'ubucamanza kuko igihe kizagera intenjya mu mwuga w'ubucamanza ubuzima bukomeze kandi abo batukana gutyo ahubwo bakakwiye kugirwa inama nabo bakikosora mu kuvuga amagambo nk'ayo ngayo mu makoment kuko ubu ngubu biroroshye kumenya umuntu wagututse uwo ari we nshobora kuza nkahita makinga nk'iyo nuza yatanze nk'iyo comment nkamenya tuyu muntu n'uyu nguyu nkamenyana nambaye ku buryo nanabwahamagara cyangwa kuri reporting kuri libo ibyo rero ntabwo twege nuko twe tutabikora petit frère wanjye n'umu ayi tukomeye cyane akora mu banyamerika kano kanya petit frère ntabwo ari grand frère urumva petit frère wanjye akora mu banyamerika n'umu ayi wadanje kumubwira ati rero nkorera bintu nako kanya Very easy kabisa. Nibyo ndi kuvuga nabo bavuga ibintu nk'ibyo ngibyo bakaza bagatukana mu comment. Muri gusaba ko sheri wanjye ngavuga neza cyangwa se ngagira gute. Mwebwe ahubwo ni mwe mufite ikibazo muza gutukana no kurenza wenda nibyo akoraho. Wabayinjije byigura amafaranga avuga ati ninjije n'amafaranga. Abandi bo nta kintu wabinjije. Uvuze ikintu umpa ikindi kibazo. Last time nabonye abantu bandika comment ati Dr. M ukwiye kujya munwa muri libo ati vava zakujyana muri libo ajye kukurega uri igisambo uri igiki iyo ubona benshi wa mugani bagusabira kujya muri libo kandi wa mugani sinekereza ko wibye umuntu cyangwa se hari ikindi cyaha burya ngiye ni ngwereza uko mbishaka nujya kundega ko naguha wampaye nkakira ndeka basobanurire ubwo isi njyana mwuga wanjye w'ubucamanza w'ahazaza nsobanurira abantu icyaha ni ikintu wakoze ubigambiriye urumva warangiza no kugikora ukagira ibyo urenzaho nagiye kwiregwa mvuga kano kanya yego nuvuga ngo nge nta cyaha cyari ibu nigeze nkora mbese cyanjyana mu mategeko kuko amategeko ndayazi sibyo twarumvikanye muhindiri urumva twarumvikanye indirimbo ya koko nati ko nya prodinga ishironga yobora ego murumvikana twarumvikanye twumvikana ko agomba kwa prodinga koko nati yange nange nka prodinga irandirimbo ya FPR kandi iyo twanaye prodinga amasegonda amwe bimwe bita premiering twari premierinze saa tatu zuzuye bagenda babireye kuri cano biriho gusa we ya prodinze kuko nati yanjye haciyemo umunsi naya prodinze njyewe nkeka ko yanze kutwereka kuri ntuza ye ngo ndebeho mbimenye nkeka ko kuko nati ariyo babahereyeho iyo reuse content kuko baya prodinze nyuma y'umunsi mbere yuko nge na prodinze naho iriya yo twa prodinge ku minota imwe yego kandi ari ibintu twumvikanye none biriya agenda avuga ati ngoho yango hari indi ndavuga ati se niba hari indi niba yinyereke kuri cano yanjye nta yihari sinigeze nya prodinge urumva niwe niyo yese ajyaho ngo yese ayisiba ngahita yihereza ngo mpitanye muhereza ngo nawe ngo araya prodinga urumva iyo boro sinigeze nyisiba ntago nigeze nyishyiraho
nta kibazo nge nta cyaha kirimo ndabizi neza ni yakujyana no muri ribu niumva nta kibazo ribu ni abanyarwanda bashira no mu gaciro nabonye abantu bishye ndende kugira nta kibazo na kimwe mfite ku icyo kintu kuko nta cyaha kirimo ariko ibazo byutse ugasanga vava kujyanye muri ribu je nibyashoboka je nibyashoboka yabajya kundega iki yabajya kundega mugende mumve mu biganiro byanjye sintukana sinigeze ntukana na rimwe uzumvamo igitu tuzagikate agenda kijyane kuri ribu ntago nshobora ngiye kuko nzitegeka icyo rivuga nayo ni namezi umunani mabwire ni gihano cyabyo nibyo nakubazaga yibonye benshi bamwakserera bati ariko vafa urabura iki ngo uje kurega ntago uje ubisoma oya ntago bamwakserera ibyo byo kujya kurega ibyo byo ntibajya banayimwakserera ntago uje ubisoma ahubwo bamwakserera bashaka kugira ngo twongere dushwane kandi ibyo ntibyabaho uje usoma comment yasoma comment sinzi ukuntu rero uvuze kutajya ubibona kandi comment ntabwo njya mbibona rwose cyane cyane ku kiganiro ubushize twakoranye abantu benshi bati ati vava ubunda zakujyana muri ribo wamwibiye indirimbo biki byose iyo ndirimbo kandi bagiye kuri channel ye barebe imaze iminsi 3 iyo ndirimbo yitwa okay bayise tora Paul Kagame ariko nge nayo narayise thank you Paul Kagame yego mushimira niko nayikoze nyita gutyo mubwira ko agomba kuyita gutyo gusaba bahise bayita tora Paul Kagame yego nabyo ntacyo bitwaye kandi iri kuri channel ye imaze kugera ama views agera mu 2007 birenga urumva so urumva ngiyewe nta kibazo mfite indirimbo yari ya producer nta kibazo dufitanye nta na kimwe ibyo byacano byaranarangiye nkuko no nyirubwita tajya abivugaho yabirangije yabishyize akadomo nanjye nabishyize akadomo biri muri entre parenthèses byararangiye nibyabayeho nazibana zidakomanya amahembe byabayeho ariko byasembuwe nuwa duteranyije kandi byararangiye sheri wanje nta kibazo bifiteho ikibazo nuwa dusembuye wamusembuye agatuma arakara agatuma ajya kuvuga ibitari ngombwa urumva bigatuma bigenda nkuko byagenze nkuko mwabibonye witwariza ati uyu musore ntago yigize akunda vava ati nibibaho yikomeza no kubatesha umwanya ari kubafera abibwirwa n'iki se ko nigeze mukunda abereye mu mutima kare bavuga ngo twavuze ati ntago tugomba kongera kubishyira kuri kamera tugomba kubishyira out of camera tugakundanira inyuma ya kamera kugira ngo abantu batakomeza kubyita agatwiko batakomeza kubitanga komantere zitari nziza batagira n'abandi baza kudushwanisha kubera ishyari bageze ry'urukundo twifitaniye nge na sheri wanjye none hari n'abanyamakuru benshi ngira ngo hari ikiganiro kiri ku rugendo online TV abanyamakuru benshi nako oya noheri ya saze byatari ngura ngo Dr M ngo nibiki ngira ngo ubushize namutaye makano ndagira nongere mutema kandi nohe rukomeza kugenda avuga ngo Dr M ashaka kumparabika simuzi ntituziranye urumva nuko umubona ku mbuga gusa ntago turahura yego sibyo ase ajya kumparabika yirirwa bwira sheri wanje ngo ya ngo bivuge gutyo sheri wanje kanamukatira akamubwira atari ko uriya muntu kukimukunda kumuzana mu biganiro muramushaka iki uriya munyarwanda wabandi muramushaka iki yirirwa bibabwira buri munsi ariko ntibashaka kumva barashaka kumuprovoka bagashaka kumuprovoka bagashaka kumutera umujinya kuko bazi ko yoroshye wenda kuba wa mu provoka nyine ukamutera umujinya akabasha kuba yahita arakara akaba yavuga ibintu bitari ngombwa bo bagashaka kugendera gukora ikiganiro bagenda muri ibyo kugira ngo bibone reviews ndagira ngo rero mbahe ubwino n'ubwiyo mbwire uwo muntu Noheri mubwire ati ko wikoreye umutwaro uremereye kuruta uwanjye koko Noheri imana yanjye uriya mutwaro wikoreye wibyo wivugiye by'amajwi yawe yagiye hanze jihad yashize hanze bagende bayarebe urumva nge nagiye gusubiramo y'ibintu by'urukoza soni wa manje ukarwara n'urwuriho nge urancaka hiki none se buretse gato Dr M hari abantu ujya ubona nawe ukabifatira cyangwa se ukaba ngira nari uwitwa Noheri yegwera kuvuza ndabyemera riza ikigano kiriho rwose muri aka kanya yavuze ati rwose uriya musore ndagakunda vava bararyamanye bagize ibikiri bikiri riza yabivuze mu mvugo nziza burya babari ndakwinginze reka mvuga kano ati by'abana barahari ikiganiro kiriho ubu tuvuga cyariza twakoranye none kubera iki uhita uvuga gutyo ngo Noheri ngo reka ngo umutemo kandi hari n'abandi bakuvuza bakarabo bariza abandi bose nuko ari wese rekanze aho hantu masobanuro vuze ko ati Dr M ntagakunda umuntu bita vava
atahubwo we yashakaga ikinyungunyuri no kingunyuri sinzi ukabivuga ikinyenga manisha muri bintu magana arirwe we ngo kandi ngarabizi neza ko mwaryamanye ese umunsi turyamana yaracunze irondaho ngaho cyo kintu namubaza niwe ndi kubaza yaracunze irondaho ngaho hagaze aho ngaho avuga ati nafushinze zamureka n'urubusurira wenda we amakuru arayafite none kakubwira wakakubwira ka makuru yahagaze hose yazi nanjye mfite cyo kubisobanuraho naho ibintu byavuzwe ku ruhande ndumva riza we nta kibazo nanike twaye we twanamukura mu nzira icyo cyo cyarangiye tujye kuri karaba kwa imana riza abantu baramutinya oya riza shaka bise ningwe icyo ngukundi ningwe ndateye mvugisha ukuri ati riza we ningwe ntacyo namuvuga abantu batinya ingwe y'ingore kuruta uko batinya ingwe y'ingabo yego ntabwo bizi ningwe none ingwe yo ni cyane banaheri kubera ari bo nsina ngufi ni buri kugira oya nagari nsina ngufi baranamasatura noneho rero barani ibindi bikoko bitandukanye nabyo birenze byo munsi abandi rero bati noheri nibyo ndi noheri wari kwino ngandi kuvuga kuri noheri urumbaje nuko kuri no kuri karabo ngukiwe ntamuvugaho karabo we twarivuganiye kuri telefone gusa icyo yakoze yarambeshyeye ngo twari twahuye ajya kuvuga biriye ntabwo ningeze mpura nawe yemerukana na karabo haciyemo amezi arenga 6 warabisobanuye ibyo narabisobanuye mu kiganiro cy'ubushize irindi kosa urumva karabo we rero urumva nawe tumushyire ku ruhande ndacyari gusobanura ibyo wambaje ko ngese nyine mugirwa icyo nabajijwe naho noheri impamvu ari we ndiho cyane Noheri n'ubu ngubu yakoze ibindi biganiro birenga nka bitatu ari gusibanganya ibimenyetso by'ibimuriho akoresheje izina ryanjye urumva icyo kintu ari gusibanganya ibimenyetso bimuriho by'ibyo yavuze mu majwi Jihad yasohoye bitari byiza umva binukuru nuka kabisa bibi cyane by'urukoza soni urumva byagiye hanze biri ku ma YouTube ahantu hose biri ku trending urumva none no uburyo bwo kubisibanganya ariho hantu ushize ndanabugarukira ngiye nkunda kuvuga nkunda gukoma urusyo nkakoma n'ingasire noneho ibyo bina avuga we abasha kubisibanganya akoresheje izina ryanjye nabahaye go ahead ntago naje kumuvuga nawe ko nabahaye icyo bita ariko ubushize uburese gatondo kwino heri harakano wavuzemo ngo uyu ni ngare ngo ni mubikurusha satani ni sikakantu kaba karabyukije kamere ya noheri oya ko kanu wenda ugaruye hanga mu iki kiganiro biranibira kagaruye kukora kavuze nibiba byabayeho kubera ko twabonye ko yagusubije nyuma kira kiganiro oya ntabwo yansubije nagari nagari uburyo bwo gusubiza cyangwa se yakwatatse reka nkwenshe kukwataka hari ijambo nijoro yavuze kwa Samu yavuze ngo nimuramuka mubanye ngo bizagende bite oya ibyo yavuze byose nabahaye go ahead ngewe nabahaye uburenganzira bwo kuvuga ibyo bashaka ya nuko nkuko bimeze nduvuga ibyo yavuze byose rero ntacyo bitwaye kuri ngiye ntacyo bitwaye nta n'igombe vewe gusa ari kubikoresha uzi iponje uri guhanagura nk'ikirahuri cy'imodoka wenda imodoka yaguye ibyondo none we afata bya zina ryanjye rikaba nk'iponje iri guhanagura bya byondo byatakaye ku izina akagishingirizamo arabaze ngo izina ryari kuryitwikiramo nuko bimeze singiye kukubeshya kabisa urumva ni ukuvuga ngo nari mvuze ati ngiye gukoma urusyo nkome n'ingasire Prophet Noheri ngiye mwite na Prophet nk'uko abyiyita ntacyo bitwaye ingasire nako urusyo narukomye reka nkome n'ingasire mugarukire ku rundi ruhande na ba Dawidi bagiye bakora ibirenze ibyo yagiye arakavuga na hariya kuntuza gusa bo ntibabigiye babivuga ngo babyamamaze nka kuriye we ni ryo kosa yakoze no kutamenya kubika ibanga rye rikajya hanze cyangwa se kutamenya bo muvugana nabahe kuko babikoze atabizi yarari kumwe n'izo ndaya babikora atabizi baramurikodinga oya niko bimeze muri audio batagira umuntu mfata nabi wibigira gutyo ko nawe warayumvishe yari kumwe nabo bakobwa bandi urumva bari aho ngaho nibo bamurikodinze iyo nuza barangije bajya kuyiha Jihad sibyo niko ngira ngo twese twarayumvise no ndi kumugarukira rero nibyo ndi kuvuga we ego si byiza ariko twibuke ko abakozi b'Imana nabo nabantu nawe ni umuntu rega nubwo ibyo bintu bitesha ikimwaro
cyadaje ariko nawe ni umuntu nawe byakubaho nange byambaho nundi wese byamubaho nundi wese byamubaho kuko iyi si ntago isakaye gusa twege tuzi kurinda amazina yacu shironge zikurinda izina rye nawe gasaro zikurinda izina rye nabandi bazikurinda amazina yabo nabayago byarabananiye kurinda izina ryabo Bruce Melody azikurinda izina rye akantu kayaga ubucanzemo kariko kabi Dr. Emo aho kantu ubucanzemo koko Aje agereke agerekeze himbunda manawe nako namukira none Muraziranye yakoze kuri nangiye kubivuga kuri TV10 hariya nese simateka ye kandi simaze yakoze kuri TV10 na ukora yo oya hari umuntu mu muryango ukora yo entre parenthèses yego none se Dr. Emo rero ubushize ngo wakoze ngikintu cyababaje abantu cyane mu kiganiro wasomye comment ngo waravuze ngo ni comedy tuba turimo ngo kandi ni wacu barabizi abantu bahita banyantanya umva ukuntu wabimbajije buretse gato dukomurusuke dukomeninga se n'ikibazo abantu bahita batangira kuyandikira ati gasaro uri umusore ninca kura n'umugome n'umurozi ari nabakwise ngo uri umurozi bati ni gute ko atinyuka kuvuga kuri kamera ati ni comedy turimo ni wacu barabiza ati ari kintu atabwe vava ati byibuze yaba yicicikiye ya abantu bavuga ibyo bashaka nibyo ndi kuvuga kandi gucitse bemeye kuvuga ibyo bashaka njyewe nasubije ibyo warumbajije yego ndabyemera I agree with you warambaje se mu rugo iwanyu bimeze gute babifata gute yego pe vuga ko babifata bo nka comedy ntago ari njyewe wifata nka comedy babona ko comedy twibereye nyine ntago babyitaho bantuka batanuka ndagira nababwira ati ya nuko bimeze nyine tu shyira mikoro ariko nibyo ndi kuvuga nibyo ndi kuvuga kuri aba bantutse izo commentaires bose barazibona mu rugo bakambwira ati ibintu muri gukora noneho kumbona no byabaye comedy neza byabaye comedy bimeze bite nibyo kuvuga rero ngo byabaye comedy bitwaye iki se kibi nuko ari nge wavuga ati turi gukora comedy ntago ari comedy turi gukora shire wanjye ndamukunda ariko twabishyize entre parenthèses nago dukeneye ko byongera kuza ku mbuga asavamo ikindi kibazo nuko bimeze ari umunanditse ngo nta jisho ngugira karakuze ariko njye mita mbona ko njya mbivuga abantu bajya mbabarira comment sometimes zandikwa n'umuntu ushobora kuba ari gukoreshwa n'amarangamutima cyangwa se zikandikwa n'umuntu ushobora kuba wenda atagukunze njye njya mbibona kubera ko yegera afite abanyamakuru dukora ibiganiro ugasanga ari umuntu ugututse atanakuzi renzaho kano kantu umuntu ujya kurebira video tuba twakoze hari ubavuye gusambana hari ubavuye gusenga hari ubavuye kwiba hari ubavuye gutukana hari ubavuye arushonje abo bose ni abantu bahari nuvuga ngo rero amarangamutima ari bugaragaza ako kanya biraza guterwa n'icyo we yifitemo ako kanya uraza gusanga we mu mutima we wenda shonje avuga ati iki kintu kiba cyaje kwiyemera ahanga tukamite nandika gutya akabita yandika ibyo abonye biri aho nuvuga ngo rero sinjya mbaveba kuko ntago mba nzi bavuye hari abavuye mu bintu byinshi bitandukanye ese wamugana ubundi kitajya ukura muri net Dr. nibyo ngiye gukora ndagira ngo bamanze barebe ntago gukura muri net ari ikibazo bafana cyajisho ntabwo ryavuyemo wa nta nubwo ndebe imirari batagira ngo wenda rinete nizo kuhishimira ari ntabwo mishimira ari ya nkuko mubona Jay-Z na ba Beyonce baho igihe cyose uzamubona uzamubona yambaye rinete izi ngizi ni kubera aya matara nk'ubu ngubu amatara bayanyishe cyangwa murayabona ryaje ntabwo ryavuyemo nibyo yavuze ngo ijisho ry'umaso ryavuyemo reka gere nyine bavuga ibyo bashaka wajya usoma comment ndaza gutangira kuzisoma nyine gusa umwanya wera babantayemo ari gena gakuzisoma oya n'umwanya kumanywa ushaka kujya ku ishuri n'ijoro ibiganiro rebe uburyo tugenda tubona namo sujumba barira nyine sha nta kibazo rukuri ndabona amaso ari mazima haleluya mani shema komere yo comment y'umuntu witwa ubuntu kabiri gatatu kabiri gatatu nanubwo ari kuri chano yanjye ubuntu ni kuri iriya yakoreye hariya kunuza ntabwo nyizi nagiye kuvuga izina ryayo kandi si ngombwa ngo njye nkurikije uko vava avuga mu kiganiro nta rukundo ruhari ibiganiro uriya muhungu amaze iminsi avuga ko irazimye
avuga ko yumvikanye na vava ko urukundo rwabo ruri nyuma ya kamera ni kinyoma nta rukundo ruhari vava komera mama wahuye nabihemu ya yeka ko nyisomye neza ntacyo nsobgemo ndajya ngo umuntu musubize gusangiye gusubiramo bya bindi ariko ndavangamo nibindi nuko uvuga ngo oya nusubize bya bindi usubize ibishya nibyo ndi kuvuga nyine nibyo ndi kuvuga nuvuga ngo bose berekeza ku kintu kimwe yego ngo rukundo ngo nta ruhari azi mu mutima wanje urumva ntagazi nta nubwo azi mu mutima wa sheri wanje impamvu agenda hari akavuga ati ibyo sinshaka ko docteur mwongera kumugarura nukubera ko twabishyize entre parenthèses ngiye nkoresha ijambo rya entre parenthèses yego biri mu dukubo biri inyuma ya kamera ntago bikenewe ko byongera kuzanga nkuko abyivugiye ngo nawe ngo biri inyuma ya kamera yabimenye tese biri inyuma ya kamera mureka avuga ibyo ashaka nta kibazo umuntu wese ngiye yemereye kuvuga icyo ashaka ntacyo biba bintwaye ngiye ko sinkangwa n'ibintu ngo umuntu yavuze ahubwo nkangwa n'umuntu yakoze nkuko nahoze mbivuga kugeza kuri uyu munsi iyo ubonye nk'izi comment zose abakwifuriza gufungwa abwira vava ibintu bye byose hari byinshi bibamo wowe ubwawe ukicara ugahamanye n'umutima wawe mimbere mindani mu mutima uba wumva ibyo bavuga ni ukuri ku ibintu uzi ariko ngahe ku ijana kandi gusubize mu buryo mbarumva bo bara mbese batekereza ibintu bidahari kandi buri iyo umuntu avuga ikintu kidahari ikintu adahagazeho uramureka akavuga yego kandi ngiyewe nta kibazo mfite na shironge nta kibazo afite nta kibazo gihari ubo ibyo twaberetse nibyo bagenderaho bareke rero bakomeze bagendere mu kigare yego niko nda nabyita kuko niba nk'uwo umuntu avuga gutyo je m'en fous niko bavuga wantuka wamvugisha neza wagira gute ntago nge byitayeho ngiye ndakomeza akazi kanje urumva nkomeza ibyo nkora nkora indirimbo muri abo ngabo harimo abanyanga hakabamo n'abaza nk'abakorera indirimbo nyine abo ngabo baza nk'abakorera indirimbo babandi bamvuga nabi nk'abihorera ntacyo biba bintwaye rero ntacyo ngiye ntacyo biba bimbwiye kabisa uvuga ngo bamvuga nabi bamvuga neza je m'en fous nta kibazo biba bintwaye gusa icyo nabwira abanyarwanda mureke dusenyere umugozi umwe dukundane tubane amahoro amazimwe acike ibintu byo kuvuga ati runaka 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 ntago ari byo ibyo ni amazimwe amazimwe rero ntago ari meza yego vava mu minsi yashize yaragiye mu rugo yego urabizi yego ntago mbeshye ntago mbeshye nibyo kabisa bamwe bati ariko se Dr. M kugeza iyi saha n'uyu muntu tukomeza ngo biri muri process biri inyuma ya kamera ntabwo bikiri muri process bamwe bati biri inyuma ya kamera uretse nyine mbaze ngo ubaze bamwe bati izo process kuva yatangira ku macano yavuze iyo process till when nababwiye ko biri inyuma ya cano biri inyuma ya kamera nicyo nshaka kuvuga nivuga ngo biri inyuma ya kamera niyo mpamvu ntabwo bikiri muri process kuko nababwiraga process kuko tubyabaga biri imbere ya kamera rero biri inyuma ya kamera nitwe tuzi iyo process igiye izarangirira ntabwo ari ngombwa ngo mbabwire kandi biri inyuma ya kamera atari ngombwa ko twabigarukaho ibintu nk'ibyo ngibyo biri muri entre parenthèses yego ya niko bimeze kabisa sando ni iki cyakwigisha muri iyi mihanda ibyo wavuzweho cyangwa se ibyo waciyemo ni ikihe kintu byagusigiye muri iyi mihanda iyi ngiyi turimo kano kanya ya ikintu naciye ikintu byanyigishije kumenya kubana n'abagukunda n'abatagukunda ukamenya ko abatagukunda udakwiye kubagira abanzi kuko baba bazavamo abakunzi inyuma ukamenya ko abagukunda ukwiye kubasigasira bagakomeza kuba abakunzi icyo ni kimwe byanyigishije wenda ikindi byanyigishije kuba n'abantu bose amahoro muri rusange niko bimeze vava naherutse numva ikiganiro cye avuga ko nawe birasa naho amaze kwizera ko utakimukunda ari agatwiko
ikiganiro ni mbara kibonye nawe yamaze gutakaza icyizere Dr. Imwe nakibonye ari kuvuga ati noneho ati nsinyijya no kwa Gerard Babazi wa mugani we ati Gerard asigaye amagara nkanga no kujya gukora ikiganiro kuko mba nacyo kuvuga mfite ati cyane ko naye amajari mugatwika ati narababaye ati kwicara Pastor Claude yavuze ko abatwika n'abazabatwika ati sinzi impamvu yemere rero kuza kubeshya isi akabeshya iki kinyoma ko vava nawe wumva ko yatangiye kugutakariza ikizere Dr. M ne nibyo ndi kukubwira byo biri inyuma ya camera we abayabuze uburyo bivugamo akabivuga mu bwo buryo nyine ngiye uburyo bwanjye bivugamo ni biri mu dukubo biri muri entre parenthèses ntago ngiye kuza kubivuga rero hano ngo mvuga ati ngo sheri wanje ngo bimeze gutya na gutya na gutya n'urabizi ubizi neza ko mukanye twa turi kuvugana mbere ko dutangira iki kandi je nago nari impande ubizi neza wibihakana wabivuze ariko nje nabyo nabonye nese nzi ko nzi niba ari we mwavugana n'umpamagara ndi mu nzu hariya umpamagara ndi mu nzu uyewe wabindi kuvugana nande wambwiye ati maze kuvugana na vava nge sinjya mbeshye ariko naje kubivugiramo hano naje kugiye kubibeshya abanyarwanda se ngo bababwe ko zatekera isombe ku bukwe bwanyu ngo nicyo kintu cyamubabaje kuba nabukwe muzakora iyo sombe ibyo nibwo bukwe butabaho ariko icyambere twaba n'inshuti bivuge mu bwo buryo kugira ngo mumashe kubyumva ngendere mu mujyo namwe murimo icyo cyo ndakeneye icyambere si ubukwe icyambere si ubwo bukwe icyambere si ibindi bintu ngo byadanje iki icyambere ni ubucuti hagati yanjye nawe kuba nacyo dufitanye icyo nicyo kintu gihari kano kanya twanagaragaje ko ibintu by'urukundo rwacu tugomba kongera kubizana kuri social media twe dufite uburyo tugomba kugenda tukabipanga hariya byazavamo bizanshimisha ngiye ubwanjye nibitanavamo bizaba ari uko nuko Imana izaba yarabipanze ubwo bizaba ari uko nyine bigomba kugenda yo sha Dr. M werekane itahire yego yego Sandro ahire naho bu Sandro de Botticelli akazi neko arara gakunze ndacyakora hari wanditse ko iki gihugu kuri kiko amagara Sandro kisetsa sha ngo gusa mbanza na mutima mu biki gihe abanye comment muri hambo cyo ko sha namuruza kumukarabya Ni iki gihugu nibwo cyakiri gutwika ngo si ikigome nta mutima gifite kivuga gukisekera ngo kiri hambo ndavuga nti nta mutima mubi nuko namenye ko isa ari ubusa urumva ejo bundi hari inshuti yanjye yitwa Frank Tamali urumva ejo bundi hari inshuti yanjye yitwa Frank Tamali producer mwiza wacuranze zira ndirimbo zose mwumvishe za Bad Ben amahirwe ya nyuma yakoranaga na Lick Lick ariwe umucuranzi wa piano Lick Lick ntago piano yarayize icyo gihe urumva muri za 2008 2009 2010 ejo bundi rero yaritabye nyine tu yitabye wamuhanze urumva ku myaka 34 urumva rero nge se ndiki ko nkiriho nge ndiki hari icyo nahaye imana se hari ikiguzi nese yabara ko bansize iyo bashaka bari kunyica hari arimo babiri imva barakaye byatevuga ati bana ngo yabonye mu murangize nibiki chef wa itabwiye ati ariko muri mu biki ko atababonye amasura ko mwambaye maske mufite iki kibazo mu mureke ntacyo bitwaye nubundi iyo dushaka turabitwaye twe gusiga intumbi hano ngiye cyo nibaza ari kimwe iyo nzo yigumyemo oya ko kaya nase nyiva mu nyine mu gitondo nase hyu nimuka ubu ngubu wagusubiza Kampala wajya yo ya shana ntago navuga wenda ngo sinajya yo ko nyuma yaho nyuma y'ibyo ngibyo oya kubayo apana kujya gutembera ntari bi kubayo ntago najya kubayo sha wafite amateka mbanza kubayo ntago najya kubayo nubwo dufite yo nyine aba familie nuko basura tuzenze nema ukagaruka kabisa yo sorry nyine ihangane n'ubuzima buriya umunsi wawe nyine ntago ari wakagira isi umuntu uzaza kiyemera kuri isi umuntu njye nkora ndakuvuga buriya mpyisi yaza kuba kiriho akarenza akageza nko mu myaka 180 cyangwa 100 ingahe ndi kumureba nanagenda nkamupfukamira nkavuga ati rwose uranarenze umva nkanagarama hasi kubera iki yabakoze ikintu cyananiye abantu bose yabageze kukina abantu bose batashobora bavuze ku 120 nyine ryo ni urugero ndi gutanga nanjye urumva umuntu nemera ku isi ni umuntu uzarama nk'igiti biragoye nawe naho twese turi kimwe turi ubundi bibiri bivuga neza ngo ngo tumeze nk'ibibindi igiye kiragera kikajanjuka bivuga ngo rero umuntu ujya kwiyemera akajya kwigira ibintu tamenya kaza akavuga ibintu imbere ya kamera ibintu bidahari urumva akigira umuntu urenze
akiyibagiza ko ari icyondo Imana yibumbiye muri antikiti yo ngiyo Yego pastor Haleluya Nukuri ko niko kuri niko kuri ku buzima nyamukuru rw'ubuzima tubana ariko Nukuri pe sibyo Nukuri niko bimeze ikintu cyambere kuri yisi nukubana nabana mahoro kandi kutiremereza uriremereza se uri icyondo gishobora kugenda hari ya imvura yagwa kikahita kiba kikahita gishonga ubwo imvura ndi kuvuga ni nk'ikibazo cyaba kikuguyeho cyangwa se indwara minota ingahe tukaba turakubuze cyangwa accident urumva niyo mpamvu kuri yisi ikintu cyambere na mahoro niyo mpamvu ngunda kukitaho icyo kintu nyivuga Iyo ufite amahoro sandoka aba wicaye gutyo ufite amahoro wishimye ufite duke twawe singombwa bya mirenge singombwa bya mirenge ariko tunezerewe nezerewe kabisa n'ukuri kubeshya n'icyaha ayo niyo mahoro ku isi uwo niwo munezero ibyo nibyo iyo niyo paradizo ku isi hano tubaho nge rero nicyo nicyo nizera nizera ko Imana ishobora byose nizera ko kandi igihe kimwe Uzadutumira ku bintu birenze nkabatumira mu rugo kandi wanje nkabatumira mu rugo nkabatumira mu rugo uzadutumire mu rugo mukantamo ubuterebuka boneka kuri cano yanje ibintu byinshi uzadutumire mu rugo mana we tugusure nta kibazo sando ariko nje nzabikwibwirira nakamera ihari nzakwibwirira umunsi uzaza kudusura okay murakoze cyane mbaye mbashimiye imana iwawe umugisa imana iwawe umugisa ngo umugisa sandro debo nanyo nene nanje sandro boticelli reka nitaye reka kugira akantu wenge gusabira umugisha imana yo mwijuru igihe umugisha usendereye iguha amahoro mu mutima iguhe kunezerwa abanyarwanda badukurikiye Imana ibaha amahoro mu mutima ibahe kunezerwa ibahe kunyurwa nibyo mufite byako kanya n'urukundo n'urukundo ruhamye ibindi byose Imana iduhane umugisha amen amen Gasaro TV